Kuimana episode ya mbere. Muraho neza, tubanje kubashimira kubw'umwanya mutugeneye kugira ngo tubagezeho inkuru ya Uwimana. Umwana w'umukobwa wakoze akazi ko mu rugo akaza guhura n'ubuzima buteye agahinda. Burya ubuzima buducisha mu nzira zinyuranye, zaba izirimo ibiryohereye, ibiri mu rugero cyangwa ibishaririye. Umunsi uzabona nta n'imwe urimo muri izo uzamenye ko utakiri ku isi. Ariko kandi ubwo uzaba uri muri iyo nzira, jya utekereza ko mu gihe ugihumeka byose bishoboka, byaba ibyiza cyangwa se ibibi bishobora kukugeraho. Si kenshi dutekereza ku bikorwa dukorera bagenzi bacu, ariko twakagombye kujya dufata akanya n'iyo kaba gato, tukishyira mu mwanya w'abo dukorera ibyo bikorwa, ahari twabasha kwiyumvisha imimerere bagenzi bacu baba barimo cyangwa tuba twabashyizemo. Reka ndeka kubatindira maze mu mwanya w'Imana adutangira uruhanywa rw'ubuzima yaciyemo bwaje kumageza muri gereza nyamara ziragatse. Uwima, umwanya ni uwawe muvandimwe. Murakoze, nitwa Uwimana, nkaba naravukiye mu karere ka Rusizi mu muryango w'abana batatu. Nkaba imfura muri abo bana, ubu ngubu mfite imyaka 25. Ubuhamya bwanjye reka mutangire mu mwaka w'ibihumbi 2012, ubwo nari mfite imyaka 16. Ariko ukurikije uko nanganaga wari kugira ngo mfite imyaka nka 19. Icyo gihe nigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye. Nari mfite inshuti yanjye y'umukobwa witwa Aline, ariko we yari yaravuye mu ishuri ajya gukora akazi ko mu rugo i Kigali. Noneho aza kuza gusura ababyeyi be babaga hafi y'iwacu muri uwo mwaka wa 2012. Iwabo twari duturanye urugo ku rundi. Ubwo nari mvuye ku ishuri ari nka saa 10 z'umugoroba, nasanze iwabo hari abana benshi ndetse mbona bari kwitegereza cyane mu nzu nk'aho hari umuntu cyangwa ikintu kidasanzwe kiri aho mu nzu. Ntabwo nahise ninjira mu rugo, ahubwo nabaje akana kamwe. Icyabaye aho hantu ni uko uwo mwana ambwira ko ari Aline waje avuye i Kigali. Icyo gihe nahise numva nishimye cyane ndetse mpita nihuta njya mu rugo kugira ngo mpite ngaruka musuhuze. Kandi numvaga mfite amatsiko uko asigaye angana, uko asa, imyenda yambaye, mbese uko ameze n'ibindi. Rero narasheyo nsiga ibikoresho by'ishuri muhira nuko nza kumusuhuza. Ngeze mu rugo iwabo nahise ntangira kumva umuhumuro udasanzwe, maze ntangira kwemera ko koko Aline yaje. Nyitunguka imbere y'umuryango w'iyo nzu nahise nkubitana amaso na Aline. Yari yarabaye umukobwa mwiza pe, yarabaye inzobe, yambaye imyenda myiza kandi imwegereye ndetse afite na telefone. Nyumva akadomo rwa. Muri icyo gihe kubona umwana w'umukobwa nk'uwo afite telefone byari ibintu bidasanzwe. Ndibuka neza ko iyo telefone yari ifite ibara ry'umukara, igacana itara ry'umuhondo muri tablo yayo, kandi numvaga bayita ngo ni karasharami. Rero yanguyemo mpita numva ko na wa muhumuro wari waturutse ku myenda ye. Yahise ampa ikaze nuko ahita anzanira ibyo kurya, maze ntungurwa no gusanga ari umuceri. Vasingiye kubeshya, umuceri wacu wari imboneka rimwe, kandi nabwo ari nko ku munsi mukuru wabaye cyangwa si wacu wabonye amafaranga menshi. Ubwo nari ndi gufata ayo mafunguro yaranzaniye, yatangiye kumbaza amakuru yo mu rugo mubwira ko ari meza. Nuko akomeza ambaza amakuru y'abana b'inshuti zibigaho ku kigo nigagaho. Bamwe namubwira ko amakuru yabo ari meza uko bakiga, naho abandi nkamubwira ko nabo bigiriye mu mujyi gushaka akazi. Mvuze iby'akazi, yahise ambwira ko nanjye yamboneye akazi keza ko kurera umwana umwe, kandi ko bajya bampemba amafaranga menshi ku buryo nanjye najya mbona amafaranga yo kwigurira imyenda n'inkweto bigezweho. Icyo gihe namubwiye ko njyewe nta gahunda yo kuva mu ishuri mfite, mubwira ko nifuza kuzavamo umuntu ukomeye, bityo ko kureka ishuri byaba ari ubupfu. Ikindi namubwiye ko uretse ibyo nifuza kugeraho, kujya mu mujyi byari gutera ababyeyi banjye agahinda. Yahise ansigaho ajya mu cyumba cye, nuko azana igikapu cya shitingi cyari gishushanyijeho umujyi wa London wo mu Bwongereza. Nyumva akadomo rwa.
byongeye kandi cyari cyanditsweho ijambo London. Nuko akuramo imyenda ye myinshi ndetse n'inkweto abishyira ku meza yari ari aho, nuko ahita akuramo igitenge maze arambwira ngo: Esuima, mama wawe yakumva ameze ate mu gihe wava mu mujyi ukamuzanira igitenge nk'iki ngiki? Mu by'ukuri cyari igitenge cyiza, kandi ubwoko bwacyo bwambarwaga n'abarimu cyangwa abagore b'abacuruzi bakomeye aho iwacu. Natekerezaga ko wenda icyo gitenge nkizaniye mama yambabarira wenda, ariko nahise mubwira nti: Erega, ikibazo si mama, ahubwo ni papa, kuko yamirira nabi pe. Yahise asubira mu cyumba cye azana ipantaro ndetse n'ikoti bisa, nuko aravuga ati: Ubu se papa wawe yabona umuzaniye ikote nk'iri akibuka ko wigeze gukosa? Aline yatangiye gutuma intekerezo zanjye zihinduka, nuko ndamubwira nti: Ali, wikwirengagiza ko nta n'akazi nashoborereka. Kurera abana bo mu mujyi nabyo biba bikomeye, si buri wese wabishobora. Aline yakomeje kumara impungenge ambwira ko bitarucya kandi azamba hafi, nuko nanjye birangira mwemereye ko twazajyana mu mujyi. Rero icyari gisigaye ni ukwitegura. Nimutwihanganire dusubikire aha, maze tubasabe kuzabana natwe mu gice gitaha. Mwakoze kandi. Uyu ni umusozo. Turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube. Channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zijye zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.